Ryan akivuga gutyo nahise nkura akaboko kuri Sonia wari wankomeje. Mukureba koko nari nuzuye ibiguma ndetse n'amaraso ari maza ariko adakanganye. Natekereje icyo nza gusobanurira Sonia buri gihe uko dusohokanye hataburaga ibibazo. Ndavuga nti nyine nakurebye mbese ni umuntu twarimo dukina bisanzwe. Ryan ahitavata iyo mikino ko numva idasanzwe aho abantu bakomeretsanya. Ndavuga nti nta kibazo iyo kikabambana iyo kihabambana ababwiye. Hari ukuntu umuntu akumbura udukino two mu bwana kibuka yadukinnyi. Nta kindi nari kurenza aho Sonia yahise amfata njyana ahantu hari amazi, afata agatambaro atangira ku nkanda niho naboneye ko nakomeretse. Avuga ati sheri kubizi ko twasezeranye ko ntawe uzongera kujya utambwiye, kuki wadusize bakarinda bakwangiriza bigeze ahangaha. Ndamusubiza nti igihe nakubwire ntiwumva koko byari ibintu bisanzwe kuko byose twabikoze ku bushake. Ahita avuga ati sinumva iyo mikino urimo mbwira. Gusa icyo nakubwira nuko wakwirinda kuko ikigaragara ufite abanzi benshi, ariko mbwije ukuri ni haba hari ikintu wigeze gukora kera ku buryo cyaba cyaragukururiye abanzi bangana gutyo. Ndamubwira nti nkuko nabikubwiye nakuze ndi umwana nk'abandi, gusa sinagize amahirwe yo kurerwa n'ababyeyi nkuko abandi babibona. Nkiri umwana muto nibwo naje kubura ababyeyi, dutoragurwa n'umugira neza. Tugezeyo twabayeho neza kuko yadufataga nk'abana be, kuko uwo mugabo yadutoye njye na murumuna wanjye nta mugore yigeze ashaka. Sonia atavata buryo asugira murumuna wawe. Ndamusubiza nti arahari nubwo ntigeze ngira amahirwe yo kumukurana. Ahita avuga ati hangane bibaho natwe twese niho tugana. Mpita mubwira nti uruzi yaba yarapfuye byibuze nkabanza aho ari. Ahita ambaza ati none se nakombwira ngo uteze yombi. Ndakomeza nubwo twarerogaga n'uwo mugabo yarafite umwana umwe w'umukobwa wari mu kigero cyanjye, kuko urebye imyaka ye yandushaga umwaka umwe natwe twabaye abana mu rugo. Ahita avuga ati none se uwo mugabo ni iki cyatumye adashaka undi mugore? Ndamusubiza nti iyo namubazaga ikibazo nk'icyo yambwiraga ko atari ngombwa kukimenya, cyane ko nkiri muto, akambwira ko n'inkuru aribwo nzabimenya. Gusa aho twari tubayeho neza, hari umunsi umwe abantu baje biba murumuna wanjye. Kuva uwo munsi ubuzima bwanjye niho bwahindutse, banjyana kunderesha mu cyaro ari naho naje gukurira. Nyuma yaho naje kwiga amashuri ariko ndihirwa n'uwo mugabo. Icyo nashakaga cyose yarakimpaga, ariko iyo nagiraga ibitekerezo byo gushaka umuvandimwe wanjye nibwo ibyago byose byazaga. Kugezana n'ubu nta kindi kibazo mfite kuko byose naho bituruka. Nubwo hagenda hazamo ibindi ntazi ikimbabaza, nuko uwo mugabo wandeze yanyijeje kuzamfasha kumushaka, ariko nkaba mbona ntacyo abikoraho. Sonia wari wanteze amatwi akanyumva ku buryo nageraga ahababaje tugafatanya mu kababaro, yatangiye kumpumuriza. Arambwira turakoze cyane kuri ayo mateka unsangije, kuko nakwemereye kuzakuba iruhande nanjye nzagufasha kumushakisha kandi igihe kizagera umubone. Ndamusubiza nti si ngombwa kumfasha kuko nanjye ubwanjye byarananiye. Ikindi kandi sinshaka kugushyira mu byago nk'ibyo mporamo, ahubwo igihe kirageze ngo ibyo kumushaka mbivemo. Niha amahoro kuko n'ubundi sibye kunkururira ibibazo sinteze kumubona. Sonia ahita vati se wambwiye ngo sinkajye mva ku izima, nawe rero ntugacike intege zo gushaka umuvandimwe wawe. Sonia yambwiye gutyo nibuka rya jambo rya Muzehe ngo mwana wanjye igihe ushaka ikintu runaka ntukajye uva ku bintu utakibonye, numva nteyemo izindi intege. Ndamusubiza ntarakoze cyane, hahirwa njye ugufite ngo tuzabane iteka. Aransubiza ati none se nta gafoto ki ufite byibuze ngo umuntu azahereho ashakisha? Ndamusubiza nti ifoto yo ntayo, gusa nzabaza uwo mugabo watureze numve ko yakambonera. Ikibazo ni uko aramutse amenye ko ndi kumushaka tutabyumva kimwe. Ahita avuga ati none se aho kubaza uwo mugabo wabaza uwo mukobwa? Mpita mvuga nti uzi ko ari byo, nzabaza sani numve niba yayimbonera, gusa wumve ko bitoroshye kuko nawe Muzehe yamushyizeho abarinzi benshi ngo atazagira ikibazo. Nyuma yo kwemeranya na Sonia gutangira urugamba rucyo rwo gushaka umuvandimwe wanjye, numvishe ntuje. Nongeye kubona ko Sonia yari we nari ntegereje ngo nzamusangize amateka yanjye dutangirana urugendo rushya. Amasaha nayo yari makura, kapiteni we sinamenye iyo yanyuze, ari nabyo nishimiye ko mubo twari kumwe nta n'umwe wamubonye. Nishyuye fagitire turataha, buri wese twamugejeje aho yagombaga gutaha. Bigoranye nsezera kuri Sonia nubwo numvaga na twakwigumanira, birangira nsigayemo njye na Ryan. Iminsi yakomeje kwicuma, Sani naramurebye mubwira ko nshaka ko yancungira mu biro bya Muzehe, akambwira niba nta foto ya murumuna wanjye yaba yarasigaye, ariko ambwira ko ntayo yigeze abonamo. Ibintu byongeye kunca intege. Hari umunsi umwe twarimo tugenda ndi kumwe na Ivan tuvuye ku kazi. Uwo munsi hari umuntu twari dufitanye gahunda, mbanza kunyurayo. Ndi mu nzira ngenda mbambonye wa musore umwe wigeze kunyura, ahubwo twari tugiye mu kirori cyo kubyina intsinzi.
nkamenya ko ari wa wundi wafatiwe mu gipangu iwanje nkamujyana kwa muganga bakambesha ko yapfuye mita mvuga nti uriya niwe noneho ntancika Ivani atavati ndese kandi ndamusubiza nti uriya ni wa musore ahubwo mfasha ntaducike kuko twese twari tumuziranyeho na Ivani yaramurebye abona koko niwe duhita duparika imodoka Ivani anyura iruhande rumwe nanjye nyura urundi wa musore akimbona yese yiruka mu gukata imbere abakubitanye na Ivani ahita mucakira kugira ngo bitaza kuba kavuye tumujyana mu modoka mita muzirika amaboko kugira ngo ataturwanye nyuma yo kumuzirika nibwo natangiye kumubaza aturambira wagutumye nkure kuri ahita avuga ati nini ntamukubwira se yavuze gutyo mita mukubiturushye kugira ngo abanze yumve ko agomba kumenya ko nta mikino mukubiturwa kabiri Ivani ahita avuga ati none se korovisi ko mbona ushaka kumwica atakubwiye ndamusubiza nti reka mbanze mwumvishe niba adashaka kuvuga namanitse urundi rushye wa musore ahita avuga ati mumbabarire mbabwira uko byagenze rwose n'uwantumye ndamubabwira ariko ntimunyice mita mvuga nti kare kose se kandi uribeshye ukambeshye umenye ko ubuzima bwawe burangirira ahangaha ahita avuga ati ndababwiza ukuri rwose ariko ntimunyice akivuga gutyo nagiye kubona mbona imodoka yamuzeho impagaze imbere nibajije ikimuzanye n'ikimubwiye aho ndi kandi raya nitutari kumwe biranyobera nahise nsohoka ndijijisha ngenda musanga ngo atabona uwo musore wari mu modoka yanjye nyuma yo kumusuhuza mita mvuga ntahanahese muzehe ahita avuga ati mwana wanjye urabona ko maze igihe kirekire tudahura ngo tuganire uyu munsi rero nashatse kugukorera siripurize ngo nkutungure turebaho tujya gusangirira gacupa yambwiye gutyo nibutse umuntu wari uri mu modoka yanjye nibaza uko ndamujyana aho muzehe yashakaga ko tujyana mita mvuga ni none se ko uyu munsi ari gahunda yindi nari mfite ntabwo wareka tukazashaka undi munsi ahita avuga ati urabizi ko amahirwe azo rimwe mu buzima kandi uyu munsi ni wowe wacu ejo hashobora kuba hari abandi niyo mpamvu utakwanga amahirwe nk'ayo yo kuganira n'abakuru ese ubundi iyo gahunda ufite ituma tutajyana n'iyihe nashatse cyo kumubeshya dore ko bitari n'ibintu byanjye mpita mvuga nti mbese nako buriya hari umwana twiganye twari dufitanye gahunda kandi twaherukaga guhura kera cyane ahita avuga ati uwo muntu mwiganye niwe uri mundi utisha cyangwa ashana inkomi ndabizi abasore nk'amwe abakobwa hari ukuntu baza bakababeshya babatesha umutwe kandi barimo babashuka natwe icyo kigero twakigezemo niba ari ibyo ndakumva ariko nanone ntibakagombye kukwibagiza ababyeyi bawe yavuze gutyo numva ntashobora gusuzugura umusaza nafataga nk'umubyeyi wanjye ariko nanone nkibaza uko ndajyana uwo muntu mu modoka muzehe ntamubone cyangwa niba mureka akagenda atambwiye iyo arabyara agiye kuvuga nabyo mbiburira igisubizo nta kundi nemeye muzehe gahunda yo kujyana nawe ninjira mu modoka ngeze mu nsanga Ivani yamfashije ahita muzirika agatambaro ku munwa ngo adasakuza nageze mambwira Ivani byose ko tujye kujyana na muzehe amaze kubyumva ahita avata none uyu musore turamushyira he wabibwira muzehe ko twamufasha mita mubwira nti ndumva atari ngombwa ahubwo wowe uramfasha ndebe uko nza kujijisha muzehe umunkirire muri butu ibindi ndaza kubyitaho Ivani ahita avuga ati ubwo se umushyize muri butu akabura umwuka agapfa wabigenza gute ndamusubiza nti ntacyo yaba nitumara kwicara ndamara amagahe gato maze ngaruke ndebe nite ku bibazo dufitanye icyo nshaka nuko ambwira uwamutumye namara kumumbwira niyo namureka akagenda ntacyo byaba bitwaye Ivani ahita avuga ati nta kibazo nanjye icyo nshaka nuko wamenye umwanzi wawe uwo ari we ku buryo wamenye ikipe ukina nayo icyarimwe cyose cyatuma umenya nzakigufashamo kubera intekerezo zari kure Ivani niwe wantwaye nanjye ngende nibaza impamvu muzehe yanjyanye ku gituro akambwira ko umusore we babahambye ari muzima nibaza inyungu yarabifitemo mita mvuga nta maherezo uraza kubimbwira byose kandi unsanga byihishe nyuma niyo yaba muzehe sinamubabarira twakomeje kugenda barinzi ba muzehe bari badukizeho hagati ku buryo utabona uko hagarara ubwoba bwari bwose nkibaza turamutse tugeze kuri polisi kareba mu modoka yacu ikabona uwo musore wari uziritswe ndetse apfutse n'umunwa nkumva umutima uransimbutse hari ahantu twageze nibuka ko imbere yaho hakundaga kuba abapolisi nshaka icyo nabwira muzehe kugira ngo tutahanyura niko gufata telefone ndamuhamagara ahita avuga ataka kanyura arambiwe se ndamubwira nti oya ahubwo nakurebye ndumva ngize akabazo mu nda umutwe mbese ndumva umubiri wose undyubanza ari malariya ahita avuga ati wareba hahagarara se nkahamagara dogiteri wanjye akaza akagupima wasanga nawe utagiye kurwara umuvuduko ukiri mutoya yavuze gutyo nongera noneho ubwoba buranyica nari nzi ko ngiye kumubwira ko nkase nkajya kwa muganga nkaba mbonye uko mucika nahise mubwira nti ntabwo bikomeye ahubwo wambwira hariho nkabanza nkagera kwa muganga nkahita mpagusanga muzehe ahita avuga ati ubwo se urumva n'abandi mubyeyi icyo wajya mu kabari umwana wanjye yagiye kwa muganga
humura nta mafaranga yandi ntanga ndabize wasa wanga gusesagura kubi uwo muganga mwishyura ku kwezi. Nabuze icyo ndenzaho nibaza noneho muganga aramutsaje akansanga mu modoka. Nashatse kumubwiza ukuri nabyo mburaho mbihera ngezaho nigira inama mpita mvuga ntarabona ko hano hirya hari abapolisi nitwahanyura batarebye mu modoka ariko tumukize muri butu nta uraza kurebamo. None rero ngiye kwirembeshwa nge hanze igihe baraba bamugiyeho nawe uhita umufata umushyiremo. Umugambi twarawuje nge na Ivan utaraboraga kundwanira ishyaka nyinshuti yanjye ahita parika hepfo gato mvamo ntangira kwirwaza cyane ku buryo muzehe n'abarinzi be bose baje bakanyuzuraho ku mutima ndimo mwenyura nti umutora koretse. Nyuma y'akanya gato Ivan nawe yangize hanyicara kara ko yabisoje numva ndamwenyura ko kanya mita nirihutsa zana mata aransomya maze kuyagotomera mita mvuga nti aho ndumva mbaye neza. Muzehe ahita avata none se warusanzwe ubirwara ndamubwira nti ubanza ari amajinanwe y'imbere yo kuza kandi ubwo bwoko bwazo se najyaga mbunywa n'ubushize narayinyweye intera igifu ariko narinzi ko ubu byarangiye. Ahita avuga ati mwana wanjye rero niba ufashe ikintu kikagutera ikibazo ntuzongere kugifata dore ko ntacyo uzabura nkiriho. Ndamusubiza nti ubu ndabibonye nanjye sinzabyongera. Yesu mbwira ati reka umuganga wanjye azarebe niba wakize koko. Ndamubwira nti si ngombwa rwose ubumeze neza aya mataranyijije ahubwo twe kwirirwa dutinda ahangaha twikomereze. Muzehe yashatse kubyanga ariko mubwira ko meze neza arangije asubira mu modoka natwe tujya mu yacu dusubukura urugendo. Ivani ahita bati mbega kwigwaza uzi ko naringize ngo urapfuye. Ndamusubiza nti umvasha nta mpamvu yo kuva ku bintu icyo ushaka kugomba kugikora kandi nta ugutahuye ahubwo narinzi ko baza kukubona umushyira muri butu. Aransubiza utubwo sayo nize yabamariye iki. Ndamubwira nti none se bari abarinzi b'inyuma wakoze iki gituma batagufata. Ahita avuga ati koranabuhanga ryaba rimaze iki imodoka yabo kereki y'ibitarikoresha. Nakoresheje telefone yanjye ubundi ninjira mu mabanga yabo ndayatsa itangira kugenda mu gihe bahugiye kujya kuyigarura nanjye nkora akazi kanjye nsoje ndayihagarika barayisanga. Nita mvuga nti aho ho ndumva ndenze kabisa. Yahise ambwira ati ntubizi se ko mu bintu nk'ibyo mu ishuri nta wakurikiraga. Nita mubwira nti burya koko bihera mu bwana nkwemereye rawundi. Ahita avuga ati gusa ikibazo mfite n'ukuri ya musore yabura umwuka akagenda atatubwiye uwamutumye kuko uyu musaza ndabona afite abarinzi benshi sinzi niba biza kuva. Mita mvuga nti icyo si ikibazo nanjye ndajya nijijisha nze mbufungureho gatoya umwuka winjire ubundi nongere nsubireyo kugeza dutashye cyangwa nkabona uko mubaza ndi njyenyine. Aransubiza ati amahirwe masa. Bidatinze twageze hahantu habaga abapolisi wagira ngo ni Imana yamvugiyemo koko baje guhengereza mu modoka ngo barebe niba tutatendetse. Umutima wansimbutse ubwo hari umwe muri bo wavuze ati iyi modoka ko numva hahumuramo ibintu by'imiti ni ibiki mwashyizemo. Mpita mvuga nti ntacyope. Ahita avuga turavugisha ukuri cyangwa mutwaye ibiyobyabwenge muri butu. Mpita mvuga nti urabona natinyuka nkatwara ibintu nk'ibyo mu modoka nziza nk'iyi ngiyi koko. Ahita avuga ati hari n'abafite izirenzizi bakabitwaramo ahubwo parika hirya uzufungure turebe inyuma ikirimo. Umutima waransimbutse ibyuya bitangira kubira umubiri wose ntangira gutekereza icyo baza kunkorera nibabona uwo musore wari muri butu. Nibaza Icyizere muzehe yangiriraga naramukamenya ibyo nakoze. Mpita mvuga nti mushatse mwareka kudukerereza ubusa kandi murabona ko twafunze umuhanda kandi mu zindi modoka harimo abantu bagiye mu kazi urumva ko turi kubicira akazi hari n'igihe basanga babirukanye kubera gukererwa. Ahita avuga atumvizo muho bagiriye hari uwagutumye ngo umuvuganire se gira vuba wowe kunkereza kuko n'igihe uri kuneshuraza kukishyura. Nashatse guhamagara muzehe ngo mubwire byose kuko n'ubundi ntacyo naramiraga nti wenda yamfasha ariko nanone mbona turi kumwe nta mpamvu yo kubimubwira nareka akabyibonera nkazisobanura nyuma. Ubuze uko agiragwa neza nemeye kwakira kaje mva mu modoka nerekeza inyuma ngo mfungure butu. Nkigera hafi ya wa mupolisi yitabye telefone ahita avuga ati yes afandi. Sinzi ibyo bavuganye gahe katari gato gusa icyo numvise nuko yamubwiye ko hari umuntu yarafashe ushobora kuba afite ibiyobyabwenge muri butu. Bakomeza kuvugana wumva hari ibyo batumvikanye washize akanya ahita avuga ati ntacyo ndaje. Yavuze gutyo numva ndiruhukije wa mupolisi ahita agenda nkaho nta gahunda twari dufitanye mbona yinjiye mu modoka yabo bagenda batyo natwe dukomeza urugendo. Muzehe yahise ampamagara atangira kumbaza ibyo bari bampagarikiye mubwira byose ariko nirinda kumubwira ko hari uri muri butu. Amaze kubyumva ahita avuga ati nicyo badutindirije aha ntacyo reka tugende. Twakomeje kugenda umutima uri kure ku buryo natekerezaga kumukuramo nkamusiga nabyo nkabiburira uburyo
Sinzi uko twageze ahantu hari ibyapa bya hotel imbona twinjiyemo. Twagezemo dukomeza imbere ahantu wabonaga hatuje kandi heza. Natunguwe no gusanga hateguye nk'ahari ikirori, ntangira kwibaza ibyo ntari kwisubiza, niko kobaza muzehe mvuga ahantu ko mbona wagira ngo hagiye kubera ikirori. Araseka maze itava turumva gusangira nawe byo atari ikirori se, nako sinakubwiye ko uyu munsi uza gutungurwa. Nahise mubwira nti ubuse kuki mutambwiye ngo mbanze njye kwitegura mpindura imyenda, mbese nanjye nze meze neza. Ahita avuga ati singombwa wowe tuza. Twaragiye turikira tumaze kwicara natunguwe n'abagabo nka batanu baje. Mukureba nsanga bari bo ni babagabo bafite imigabane muri kampani yacu. Bose baraje baricara mbona ko ari ibintu byari byateguwe. Nibajije ukuntu byahuriranye na wa musore nafashe bigahora n'isaha namufatiyeho nabyo biranyobera. Natangiye kwibaza ukuntu ndajya mpaguruka nkajya kureba wa musore nabyo nkumva atari ikinyabupfura. Nanone nkareba kubibwira Ivan ngo abinkorere nabyo nkumva nabamuvunye kandi ibyo tutabyumvikanyeho. Nararukiye ndarumira ibyo kurya no kunywa birahagera dutangira kwiyakira. Namwe murabyumva sinaburaga gukubita agatema ku muntu nasize mu modoka. Bigezemo hagati muzeha barahagurutse. Ahita avati mwakoze mwese kubahiriza ubutumire bwanjye nubwo bwaje bubatunguye, ibi binyereka ko tubana neza. Mu by'ukuri nta kindi naritegereje nk'umuntu ufite imigabane myinshi muri iriya kampani. Mbona ukuntu uyu musore yadufashije akatubonera iriya kontaro, nabyo mbona bitacira aho tutaciye ahantu nk'ahangaha ngo tumushimire, mwese mwamfasha kumuha amashyi. Bose bakomeye amashyi icyarimwe muze hakomeza avuga ati gushaka ni ugushobora, murabona ko twabonye umusore mwiza kandi w'umuhanga. Kara kantu yadukoreye mu minsi mike kampani yacu ikaza bari ya mbere mu gihugu cyacu ndetse ikabinazwi ku isi, bigaragara ko azatugeza kuri. Bose batangiye kumvuga ibigwi banshimagiza, dore ko bamwe bari batangiye no kubageramo, katangiye no kubageramo. Sinzi uko nagiye kubona mbona na kapiteni arahageze. Tugikubitana amaso nibutse wa munsi duhura tukarwana, nibuka amagambo yambwiye ko nzorora inkoko akorora gaca. Nashatse guhaguruka ngo ngende, ariko nanone mbona atari wo muti, niko kwijijisha nkomeza kwicara. Nabo byaragaragaraga ko mbona aho byamutunguye ko hambona. Noneho icyambabaje cyane ni uko intebe ye bayizanye iruhande rwanjye ngo tuganire. Twakomeje gufata kamwe gusa amagambo yari yabaye ntayo. Cyakora nakebukaga hirya nkirebera Ivan tukaganira. Muzehe ahita avata ariko ko mutaganiriza uwo mushyitsi, kandi nk'abasore twabicaje hamwe ngo mube muganira iby'abasore. Ndavuga nti nta kibazo buriya nawo mwanya wo raza kugerwaho. Muzehe ahita avata rega buriya mugomba kumenyana byimbitse kuko nimwe muzakorana. Kapiteni ahita avata ibyo twabirangije kera ubu turaziranye. Nuko mbona uyu musore wawe yivugira make, ubanza yarakurikije ubwitonzi bwawe. Yavuze gutyo turarebana dusekama. Muzehe ahita avuga ati byo wabimenya ariko nuko mutaramenyana bizagenda biza, ahubwo azakuza ni wanjye akwereke ikizungereza cy'inkumi mfite. Twese twasekeye icyarimwe maze kapiteni ahita avuga ati niko biri, umusibo ni uyu munsi ejo tukazana. Najyaga guhaguruka nkumva Muzehe aramvuze ngeze aho nongorera Ivan ngo angireyo amfungurire gato umwuka winjira ariko abikore mu bwenge ku buryo ntawe umufata. Ivan yarahagurutse aragenda natwe dusigaraho. Muzehe baravuze ati umwanya twawuha kapiteni akatubwira uko yibyakiriye n'uko yiteguye gukorana natwe kugeza ubukwe burangiye kandi bukagenda neza. Kapiteni yarahagurutse maze atangira kuvuga ati ndabashimira ko mwagize uyu musore w'umuhanga, kuko yatabawe ntibyari gukunda ko nsinyiriye akontaro, kuko ibisabwa byose ntimwari mu byujuje. Yakoresheje ubwenge yavukanye nanjye nisanga yabundushije, birangira nsinze ndayisinye. Ibyo mukora byose mujye mumushimira. Ubu igikurikiyeho ni ugutegura ubukwe, ndabasaba ko mwamfasha nkuko nanjye nabafashije. Nyemera ko kampani yanyu ishoboye kwakira buriya bukwe, kandi bitari ibyo ntimuzantenguhe ngo munse by'imbere ya bose wanjye. Nyuma yo kuvuga ibyo yaricaye turarebana mwenyuramo, mpita mvuga ni humura uzabona ko wahisemo neza. Bose bahita bavuga ati cyane rwose. Twakomeje kuganira hashize akanya mbona Ivan ameze nk'uwahindutse nkurikije morale yari afite.